tubahaye ikaze kuri African Deals Domain Live. Iyi ni Ad Live. Reka tubahe ikaze ku maserivisi atandukanye akorerwa online abantu dukeneye mu buzima busanzwe. Iyi ni African Deals Domain online services. Dufite serivisi za beka. Ukeneye gukoresha konti cyangwa se account ya beka, waduhamagara aho waba uri hose tuguha serivisi tutari kumwe nawe, tukubikuriza amafaranga cyangwa tukakubikiriza, tukwishyurira imisoro n'ibindi ukoresheje konti ya beka. Ndetse tutanga serivisi zo muri Equity, ndetse dutanga na serivisi zo muri Cogebank. Wowe aho uri watugana. Reka kandi tukubwire ko muri Adi Rwanda dutanga serivisi za MTN aho uri hose, serivisi za Airtel, ndetse nkuko twabibabwiye kandi tukaba dutanga na serivisi zijyanye na computer maintenance, aho tugufasha gukora computer yawe yaba yapfuye, ukeneye kugura telefone, ibikoresho bya electronique byose, aho ngaho turagufasha. Reka tukubwire ko ukeneye photocopy, ukeneye gukoresha igitabo, ukeneye guprintinga, ukeneye birabyapa, ukeneye envelope zikoze neza, ukeneye design iyo ariyo yose, muri Adi Rwanda turahari ku bwanyu. Reka kandi nanone tubabwire ko dufotora amafoto magufi ndetse n'amaremare. Serivisi zindi zacu tubibutse ko ufite ubukwe, ufite ikirori, ufite ibindi bintu ushaka ko dukamera, ufite ibirori ushaka gucisha kuri channel ya YouTube cyangwa se online, ukabika amateka aho azahora ahari, icyo gihe wanyura hano. Tubafite serivisi za RDB, aho ukeneye kwandikisha business, ukeneye gukora business mu Rwanda kandi yujuje ubuziranenge, aho utunyuraho tugukorera neza aho uri hose mu gihugu. Reka tukubwire ko ukeneye kwishyura ukoresheje ikarita ya Visa card, aho naho turi ahari ku bwawe. Icyo ari cyo cyose wakora, ukeneye ikarita ya Visa card y'ubwoko ubwo ari bwose wayibona. Koresha Adi card kugira ngo ubashe guhaha ibicuruzwa na serivisi bitandukanye unyuze kuri Adi Rwanda. Reka kandi tukubwire ko tukwishyurira serivisi zose zijyanye n'umusoro, cyo bita tax management, kandi nanone tuguha abakozi bajyanye na bakora ibintu bijyanye na accountant, controller business yawe waba uhari cyangwa se udahari. Rero tugane, ibikorwa byacu biboneka hose mu Rwanda. Ukeneye kuba umu agent wacu, uduhamagare kuri 0788 910 639. Kandi dufite serivisi z'irembo nazo turazifite. Ukeneye kwakiranga muntu, ukeneye kwishyura irangamuntu, ukeneye ibyangombwa byo kuri polisi unyuze ku irembo, duhamagare. Ukeneye iby'irangamimerere unyuze ku irembo, duhamagare. Serivisi zose za leta waba ukeneye duhamagare. Ukeneye no cliente zo kuri RSSB, zo nazo duhamagare. No cliente zo kuri Rwanda Revenue duhamagare tugufashe. Rero Adi Rwanda dukora amasaha 24 kuri 24. Ugize serivisi ukenera mu nzira ahangaha waduhamagara kandi tukagufasha. Reka tukubwire ko nanone tukora ibikorwa bitandukanye bijyanye na catering. Ushobora kugura ikicuruzwa na serivisi unyuze kuri wa@africandealsdomain.com. dukorana n'ibigo bya leta ndetse n'iby'abikorera, ndetse dutanga serivisi zijyanye na management, dutanga training zijyanye no kwakira neza abakiriya bakugana muri business zawe, ndetse tubaha serivisi tubaha serivisi zo kubacururiza icyo bita digital marketing,
ukeneye visa, ukeneye ibicuruzwa bitandukanye, waba ukeneye icyo kunywa gisembuye, waba ukeneye icyo kunywa kijyanye n'ama soft drink, amafanta n'ibindi, ahangaha turahari ku bwawe. Ngaho duhamagare rero. Ukeneye kurangura ufite butike, turakugezaho ibintu ku buntu kandi tugusange aho ukorera rwose bitakuruhije ngo uve aho uri. Dukorana n'abafite ubumenyi mu buryo butandukanye. Ukeneye ko dugushakira akazi, duhamagare nonaha. Ni kuri Adi Rwanda African Bureau Domain mu gihugu hose. Uri rwiyemezamirimo, urashaka gukorana natwe mu gihugu hose ngo tugucururize serivisi n'ibicuruzwa byawe, duhamagare kuri nimero twabahaye kandi turakugeraho byihuse. Ukeneye kujya mu mahanga, ukeneye visa, ukeneye ibindi byose, duhamagare. Turakwashakira tike y'indege ndetse turagushakira yaba na buruse n'ibindi, turakwapurayingira kandi utavuye aho uri. Ukeneye kwiga hanze n'ibindi byose, duhamagare. Ukeneye kugura ibicuruzwa na serivisi, nyura kuri African Bureau Domain. Ukeneye kuba umu agent wacu, duhamagare nonaha tugufashe. African Bureau Domain dukora mu gihugu cyose cy'u Rwanda kandi aho uri hose watubona. Ukeneye ko tugutrainingira abakozi mu gutanga serivisi nziza muri business yawe, duhamagare. Turi professional mu gutanga amahugurwa, aho business yawe abakozi bose baba wizeye neza ko bayikora kandi neza udahari kandi bikagenda neza. Rero dufite inararibonye mu gucunga imitungo y'abantu, yaba iyimukanwa ndetse n'itimukanwa, ndetse dufite experience cyane ku bijyanye na projection management, aho tugutangirira business tukanayigukurikiranira. Niba ufite umwana mutoyo akaba uzamuraga business, duhamagare tumutangire business, tubwire serivisi yacu yitwa Adi Business Services Program, aho umwana wawe tumutangira business akiri mutoya agakura, ndetse amara gukura tukayimwegurira ubundi ikora neza. Duhamagare rero kuri nimero twaguhaye kuri Queen, ubundi hasigaye tukugezeho serivisi nziza. Iyi ni African Bureau Domain. Kurikira ibiganiro byacu Adi Life, ubundi hasigaye tukugezeho serivisi zitandukanye. Niba uri rwiyemezamirimo ukaba ushaka kumenyekanisha ibikorwa byawe, nawe injira muri Adi Life, ubundi hasigaye tujye tugusanga mu kazi aho ukorera n'ibindi bisobanuro byinshi cyane. Ubundi abakiriya bawe bakugane ari benshi kandi ubundi bamenye ko nawe ukora ibintu biri smart. Ukeneye serivisi za RDB, duhamagare nonaha ubundi tukugezeho serivisi z'intajogwa aka kanya. Ntihagire umuntu uguhenda rero, ngaho duhamagare. Kandi kuduhamagara kwawe biratuma umenyekana mu gihugu hose ndetse no ku isi yose. Adi Live ni urubuga twabashyiriyeho muri African Bureau Domain. Rwiyemezamirimo mwese aho muri, abashaka gutangira business mutugane, ubundi hasigaye ibikorwa byanyu bijya ahagaragara. Kandi Adi Live turabafasha ku giciro cyo hasi, yemwe iyo tunagucururiza dufitanye partnership nawe tukwamamariza ku buntu. Ngaho muduhamagare rero kuri nimero twabahaye, ubundi hasigaye ubuzima bwendereye. Iki gihe kigezweho n'ikoranabuhanga, ni nayo mpamvu natwe twiyemeje kubagezaho ibintu byose bijyanye n'ikoranabuhanga. Ngaho rero reka dukomeze na Adi Live. Mwadusanga kuri YouTube channel ni African Bureau Domain, kuri Facebook ni African Bureau Domain, website yacu ni africanbureaudomain.com, ndetse mwadusanga kuri Twitter ni Adi Rwanda, ndetse mwanadusanga no kuri Instagram ni African Bureau Domain, mwadusanga kuri LinkedIn ni African Bureau Domain. Aho hose watubona kandi ukaduhamagara kuri 0788910639, ubundi tukagufasha wibereye iwawe mu rugo, uri mu biro, uri ahandi hantu bitari ngombwa ko wakiruka kujya kuri banki ujya gushaka serivisi. Ngaho duhamagara. Waba uri umuhinzi, uri umworozi, ndetse nawe turagukeneye, uri umwubatsi, icyo ari cyo cyose rero waba uzi gukora ushyira mu bikorwa, iyi Adi Live urabona ko igamije guteza imbere ba rwiyemezamirimo. Duhamagare. Waba ushaka akazi mu buryo butandukanye, duhamagare utubwire icyo ushoboye gukora, ubundi hasigaye amata abyare amavuta. Ni Adi Live
turi kumwe kandi tubahaye ikaze muri serivisi zacu zitandukanye. Ubundi icyo ari cyo cyose ushaka tukikuzanira iwawe mu rugo kandi utahavuye cyangwa se ku biro aho ukorera. Tubahaye ikaze muri serivisi zinajogwa. Dufite serivisi za partnership services, tukagira serivisi za IT services, tukagira serivisi zitandukanye zijyanye n'ikoranabuhanga. Ngaho rero tugane. Dufite agri business services aho tubagezaho serivisi zijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, kandi nanone dufite serivisi zitandukanye aho tugira intellectual services aho abantu bize bafite ubumenyi mu bintu runaka, abo nabo dukorana nabo. Ngaho ukora application kano kanya tukugezeho serivisi zacu zinazo gatandukana. Rero no kubaho utinjiza amafaranga ukorane na Adi Rwanda, aho waba umu agent wacu ugatanga serivisi zacu zitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Ibigo by'abikorera ndetse ibigo bya leta mwese muratumiwe. Adi Rwanda tubahaye ikaze kugira ngo tubashe gukoresha ikoranabuhanga muri business. Rero tubahaye ikaze kuri Adi Life, mujye mukomeza mukurikirana ibiganiro byacu ndetse na serivisi zacu, kandi dushimiye mwese mukomeje kutwandikira mutwaka serivisi zitandukanye. Chapter ni Adi Life African Business Domain Life, tutanga serivisi zitandukanye zarizo zose ukeneye. Icyo cyose ukeneye tubwire igicuruzwa serivisi ukeneye, hakanya tukugereho kandi tuyikugezeho. Ukeneye gutangira business ni karibu, kandi nawe wayitangiye ukaba ukeneye kubona abakiriya ba serivisi zawe cyangwa ibicuruzwa byawe, tugereho ubundi tukugezeho abakiriya. Ciao ciao, nahagaruka. Iyi ni Adi Life.